Nibibazo ahanini by'amatsiko abantu benshi baba babafiteho ari abe ari agwize bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe bingira ngo umukuru agiye kugera imyaka 4 ntiragera neza icyambere rwose kuri bo ni grandpa in fact banyita papa ruko umukuru ugiye kugera imyaka 4 hari wegeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura baza bansanga hano mu office atakora iki ndaramubwira ngo ngo ndeberere inzuki urumuvumbu akazi kanjye nuko turakoresha yibukaga ubwo mani shimwe Jiriberi yego Jiriberi ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve amazina yanjye nitwa Imana Shimwe Jiriberi mu rugo ni mu karere ka Nyaruguru murenge wa Nyagisozi akagari ka Nkakwa umudugudu wa Rari yego ufite imyaka ingahe imyaka 14 okay ngakora iki ugurik ndumunyeshuri yego ngaho niki ushaka kugeza ku w'igihugu muraho neza nyakuba president wa republika muraho neza muraho raho cyane yego ndabakunda cyane nange fana arisenali namwe ejo wakurikiye umukino ejo nago nabashije kuwukurikira nari ndi mu kibuga kuko nkina football ngaho gira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza nyakuba perezida wa repubulika mbere yuko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba arisenali mu izamu ni David De Gea kabiri ni Ben White gatatu ni Alexander Zinchenko umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes agati mu kibuga ni Declan Rice ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz Martin Odegaard kapiteni uruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli tukatakisha Gabriel Jesus uzi kubizi kundusha Jiribe ngaho hari icyo ushaka kumubaza se nyakuba perezida wa repubulika alo mwire neza ya witwa nde uduhamagaye uri he nitwa Munyawera Faustin nkabanze ku izina rya Munyawera w'Ubuyoga mu karere ka Rulindo uri umustari ni amahirwe twagize kuba twakenya kuba perezida wa repubulika aho ngaho muri studio tukaba twumvisha ibitekerezo bye nkongera nfata nk'umubaza mu buzima busanzwe ndi umukuru w'umudugudu y'abantu batebya baravuga ngo abakuru mu Rwanda ni babiri ngo hari umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu ariko ndagira ngo babaze gatoya niba mwabashije kureba iriya match ya Man City na Arsenal yego nabikurikiye kenshi ndabyo mfite umwanya ndabikurikira ejo rero nari mfite umwanya nabikurikiye habuze gato ngo mutsinde nibyo twifuzaga Jesus yabicishije ku ruhande season murabona hari igikombe kizatahamuka bati wanyu kuri muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi uko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi kizere kingana gite president akenshi mu banyarwanda babona wenda muri mu ngendo hanze abandi bakongera kubabona mwabasuye mu bice bitandukanye by'igihugu ariko hari benshi bibaza bakavuga ngo umunsi president ari muri office ari mu biro umunsi w'ubumeze gute babimeze gute se harimo bahuze batebya avuga ngo se abasinya impapuro hari impapuro asinya hari ibintu akora ese mu by'ukuri umunsi wanyu wo mu biro ubumeze gute murimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi ugiye kugana n'umukuru w'igihugu nyakuba wa perezida wa repubulika turaganira rero ku ngingo zinyuranye nge nitwa Mutuyezu Oswald nkora kuri Radio 10 nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Aisa Kiza Aisa weze neza yego meze neza Oswald twishimiye rero kuba turi kumwe n'umukuru w'igihugu nyakuba wa perezida wa repubulika turakwakiriye cyane ya mwatsuza n'abadukurikiye
ndabanza mbashimire mwembe kuba mwamboneye umwanya tugira iki kiganiro kandi kigere ku banyarwanda yego kandi abanyarwanda bose n'abatuye u Rwanda ndabifuriza amahoro n'imigisha n'iterambere nk'uko bisanzwe ndizera ko inzira turimo igenda ibateza imbere iba ubuzima bwiza busesuye kurushaho murakoze cyane mbere ko tujya mu kiganiro nyirizina ndagira ngo babaze gatoya niba mwabashije kureba iriya match ya Man City na Arsenal yego nabikurikiye kenshi ndabyo mfite umwanya ndabikurikira ejo rero nari mfite umwanya nabikurikiye kabuze gato ngo mutsinde nibyo twifuzaga Jesus yabicishije ku ruhande umupira ni kugenda ntabwo iteka biba amahiro ko umuntu abishaka yego ubwo reka turebe iyindi mikino iri imbere uko izagenda Alo mwire neza ya witwa nde uduhamagaye uri he nitwa Munyawera Fosti nkabanze ku izina rya Munyawera wiyoga mu karere ka Rulindo uri umustari na amahirwe twagize kuba twakenya kwa Perezida wa Repubulika aho ngaho muri studio tukaba twumvisha ibitekerezo bye nkongera nshatse nk'umubaza mu buzima busanzwe ndi umukuru w'umudugudu y'abantu batebya baravuga ngo abakuru mu Rwanda ni babiri ngo hari umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu ariko ugasanga urwego rwacu uboneye papa wacu namusaba kwa ngo ajya tuvuganira ubukuru n'ubwo ariho ahari kamukuru wacu ariko ajya tuvuganira barebe uko bazatugenza nyaboneka tare turi kumwe Rwanda rwakataje kandi bihigo dukomeze tuyese twese dushyize hamwe u Rwanda ruzakomeza kuba ubwo usigwa Rwanda abantu bifuza ku buryo bazajya baza kuvomamo kuko ubona amahanga yose aravuga ati igihugu cyacu kuki kigeze ahangaha uko twese turi ku murongo umwe yabivuze neza twese dushyira hamwe tuwagurukira rimwe tugakorera rimwe cyane Munyawera ndi kumva benshi barasa nkaho abakuru ngo ni babiri umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu nibyo kandi ibyo tuzabikurikirana kugira ngo umukuru w'umudugudu abone umwanya we ukwiriye koko hari rero n'ubundi hari kimwe mu byo bari bakomoje bari kubaza ikibazo bari kuvuga ibitekerezo mbita binteranya ko ba Perezida wa Repubulika kugira ikibazo ari gihe abenshi mu baturage hanze yo muri Uganda bavuga ati abagore Perezida wa Repubulika mu Rwanda bashyira imbere no mu nteko ishinga amategeko no mu nzego zose ugasanga rimwe na rimwe harimo ababigenderaho bazana bavuga ngo ya gender balance ntago izagera igasiga umugabo inyuma k'abagore bakomeje kujya imbere cyane aho ibyo dukora ntabwo bihagije dukwiye gukora byinshi birenze ntitunagendere no ku mubare gusa ahubwo tugendere no ku ijambo ubwaryo ni ukuvuga ukuntu baba mu nzego zifata ibyemezo baba mu ishoramari na business bikagaragara rwose ko barimo nyine bafite ntabwo ari umubare gusaba mu nteko cyangwa umubare ahandi turifuza ko twanageraho n'uwo mubare uhinduka ukuri mu bikorwa mu ngiro no mu bushobozi twareba kuri telefone niba hari undi muntu alo yego wiriwe neza mwiriwe neza ya witwa nde uduhamagaye uri he nitwa Seti Bisimwa nkaba ndi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro yego ijambo ni ryawe ukaganira n'umukuru w'igihugu murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba umpaye umwanya wo kugira ngo mbe nagira ikintu mbabaza wenda reka njye straight to the question kugira ngo mpabanze umwanya nk'urubyiruko rwifuza kuzaba nkawe ubwo ndavuga kuba successful muri kariya runaka yaba business yaba politiki ndetse n'ibindi ku myaka 37 mwayoboye RPA mu buhoro igihugu mpagarika Jenoside yakorewe Abatutsi ku myaka 43 murangije mu ba Perezida wa Repubulika uyu munsi
imyaka 30 irashize nakoze byinshi buri wese areba akabashimira ariko kibazo nari mfite haba hari igihe waba waradautinze decision yawe cyangwa se ukumva ntagiri ube successful ko nk'urubyiruko turatekereza cyane ariko twajya gukora cyangwa se gushyira mu bikorwa tukagira ubwoba ubwo rero ndikwibaza noneho ese niba byarabaye ese ni gute wabyumva kaminsi murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyirango icyiza ni uko ukwiye kuyoborwa cyane n'intego yawe kurusha gukeka ko utazayigeraho iyo utangiye ukeka ko utazayigeraho ntabwo uyigeraho ariko iyo utangiye ushaka kandi wumva ko uzahangana n'ibiri mu nzira byose muri iyo nzira ukabigeraho uzabigeraho kenshi niko bigenda niyo utabigezeho ariko ukabigeza ukabigana ufite gushaka kubigeraho kandi wumva nta nkomyi yaza gusa naho gutangira ku kwigirira icyizere gike urabishakaho iki ishyira iruhande byibagirwe ntabwo ari icyo gutangiriraho icyo gutangiriraho ibitazashoboka ntibizashoboka ariko wowe ufite intego kandi uri nk'abandi bantu bose ujye unibaza ariko abandi ko babigeraho igihe nabuzwa ni iki aba ari cyo wibaza ahubwo hanyuma ukora ibyo ugomba gukora bishoboke ibidashobotse ubwo ahubwo ushake impamvu wenda wongere usubiremo cyangwa ugerageze ibindi niwo murongo niyo ntekereza abanyarwanda bakwiriye kugira ukwiye kugira icyo ushaka ukwiye gutekereza ko nawe ukwiriye kuba uri mu bazabishobora kugera ku cyo ushaka ndetse niba ari inyungu rusange ugafatanya n'undi n'abandi kugira ngo bigerweho ntubanze gutekereza ko utazabishobora aho gutekereze ko uzabishobora icyo kibi cya mbere ibyo uko utazabishobora bizizane atari wowe ubizanye kubitekereza yego sinzi niba muri bukosoreho gato yavuze ko mwatangiye kuyobora RPA mufite 37 ntekereza ko ari 33 ariko imyaka imaze kuba myinshi ntabwo nyisigaye menya ko kuri 37 ingabo mwari muyoboye zahagaritse genocide 1994 yagendaga yerekana ukuntu mwagiye muzamuka mwatangiye inshingano zinaremere mukiri bato imibare nayibarekeye haramutse hari undi muntu kuri ibyakozwe byarakozwe byakunze ibitakunze ibyo ntabwo nirwa mbitaho umwanya yego urakoze cyane hari undi muntu twamwakira Oswald alo turakumva neza cyane ninde tuvugana ndumva ari umwana Manishimwe Gilbert yego Gilbert ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve nitwa Manishimwe Gilbert mvuka mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Nyagisozi akagari ka Nkakwa umudugudu wa Rari yego ufite imyaka ingahe imyaka 14 okay ngaho ukora iki uguri ndi umunyeshuri yego ngaho ushaka kugeza umukuru w'igihugu muraho neza nyakubahwa Perezida wa Repubulika Muraho cyane yego ndabakunda cyane nanjye fana Arsenal nyamwe ejo wakurikiye umukino ejo ntabwo nabashije kuwukurikira nari ndi mu kibuga kuko nkina football ngaho gira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbere y'uko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal mu izamu ni David De Gea kabiri ni Ben White gatatu ni Alexander Zinchenko
Mutima Adefas ni William Sariba na Gabriel Magalhaes. Mhm. Agati mu kibuga ni Bikran Rice ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz. Martin Odegaard kapteni. Ruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzi kubizi kundusha. Jiribe, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Hari icyo musaba? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye, ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Njye nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka selegisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rwose byose byumvikanye rero, nabyumvise neza, tuzabikurikirana ibyo uvuga n'ibyo. Wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Iminota ntabwo itwemerera gukomeza kwakira telefone. Aisa, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twagiye ku bibazo bisoza yandi bamwe bitwemereye. Ni ibibazo ahanini by'amatsiko abantu benshi baba bafiteho. Tujye dukunda kubona amafoto mukina n'abuzukuru. Ejo bundi ku munsi w'abagore mwanasobanuye amazina yabo abe yagwize. Hari n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga iyo barimo bakora retweet cyangwa se repost, usanga bari kuvuga ngo ese koko ari abe yari yagwize, bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe. Ngira ngo umukuru agiye kugera imyaka ine ntiragera neza, hari ibyazi kurusha umuto, ariko n'umuto ubona asobanukirwa vuba cyane. Icya mbere rwose kuri bo ni grandpa, in fact banyita papa. Hanyuma ariko umukuru ugiye kugera imyaka ine ari wegeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura, bansanga hano mu ofisi. Mu biro hano hari ahantu hanze nyiranyira ngo sinzi niba hari ahantu ushaka kubibona, hari ahantu hari nabonaga inzuki nyinshi ndeba nicaye mu ofisi ndebera mu birahure nk'aha nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi, mbwira abantu ngo bashyireho umutiba, bawushyiraho inzuki ziraza zitangira gukora ubuki. Baje kunsura rero ndamwereka inzuki, ashaka kubireba ko nta mugore ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya. Hanyuma arataha aho batahiye. Hashize iminsi hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo. Ni ibintu bibiri nshaka kuvuga. Hanyuma baganira, sinzi ukuntu yaje kuvuga papa nyine.
umwe mu bashitsi yaramubaza ati ati papa papa turamuzi ati ati atakora iki undi aramubwira ngo ngo ndeberere inzuki urumuvumbu akazi kanjye nuko turakoresha yibukaga ko yaje mu ofisi akabona urwo ni uruhande rumwe ariko urundi akaba abizi rimwe ngira ngo kubera hari ibintu agomba kubabona kuri za television n'ahandi nza kujya kubasura ku modoka yanjye hariho ikirangantego asohotse bamperekeje arambaza papapa iyi ni modoka ni yawe nti ngo iriho Rwanda nziza avuga ikirangantego urumva rero azi ko nabwo ngomba kuba ndi mu bintu bya Rwanda nziza nabyo bifite afite icyo bimubwiye so turabana rwose kenshi babaza ibibazo ubona nk'abana bato cyane nyine ariko bijyanye n'aho baba bari dutangira ikiganiro nababajije kuri Arsenal aho nagira ngo mbabaze iyi season murabona hari igikombe kizatahamuka bati wanyu kuri muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi uko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi icyizere kingana gite nibura ku icyizere gihari ariko nta ukwiye kwirara ndetse ejo umukino w'ejo iyo aseneza kuwutsinda najyaga kugira icyizere gihamye ko bishoboka ko bazatwara championship ya English Premier League ariko ntibakoze nabi ntabwo bakinnye nabi ntabwo ariko ntibatsinze yabaye kunganya ubwo ni point imwe binjije n'indi niyo mpamvu Liverpool ubu ngubu iri imbere ho point ebyiri ariko kubera ko batatsinze rero icyizere kiracyahari ariko ntikingana n'iyo nk'iyo bajyaga batsinda ni uriya mukino w'ejo kuri gere mu birebere yanjye byajyaga kwerekana igihamya cy'uko bazabitwara cyangwa se ko badashobora bashobora kubitwara ariko si amahirwe yasa nabo ese mujya mubona ibishushanyo bakora sino bayishyize mu giti hejuru nka season ishize icyo giti byarangiye ihanutse ubu isa nk'iri ku ishami noneho wenda ribanziriza iryo hejuru bafite amahirwe amahirwe arahari iyo umuntu atamenye nyine ni Champions League ngo nayo arahari urebye aho bageze n'ukuntu bahageze n'ukuntu bakina muri English Premier League ari amahirwe aragaragara Arsene Wenger mwajyaga muganira muri inshuti Arteta bimeze bite we ntabwo turamenyana ntabwo turabona ariko aranzi ariko bita hari ubwo njya njya kureba umupira iyo nanyuze ndi Burayi ndi ku kandi kazi hari ubwo njya kureba umupira ariko we ntabwo tura ariko arabizi aranzi ndamuzi azi ko azi partnership yacu na Arsenal azi ko njye nk'umuntu nshyigikira Arsenal kandi maze igihe kinini ariko ntabwo biragera ku rwego rwo hejuru nyakubahwa perezida wa repubulika iyindi gahunda u Rwanda rwagize amahanga akayijyaho ibinyamakuru bikandika cyane abasesengura bakayitera imijugujugu ni gahunda ya visiti Rwanda kuriya mufatanya na Arsenal ikamamaza u Rwanda kuri Arsenal niho imijugujugu yari ishyushye murangije mwerekana ko ntakibabwiye mujya gufatanya na PSG murongera imijugujugu irakomeza mujya no kuri Bayern Munich tukavuga tuti ibi bintu
bigombe kuba ahubwo bitanga umusaruro mwabiduhaho ishusho oh biratanga umusaruro cyane ariko njye mubibona nabakemubike mubona nge hari nabantu benshi bamaze kumbwira ko abo mpora nabakambwe cyangwa baza hano baje mu bukerarugendo yego bakavuga ko bamenye u Rwanda bamenye n'ubwiza bw'u Rwanda bwamenye ibyo u Rwanda rutanga biturutse ku byo babonye muri ibidukorana na Arsenal cyangwa PSG cyangwa Bayern Munich yejo bunda yego bimaze kugeza kuba dage amakuru y'u Rwanda ku buryo tutigeze tubikora mu myaka yindi muri 30 ishize yo ako kantu gato nkako kibazo rero uribaza ariko bavuze induru ikibazo kirimo ni kibibarya hehe bafite baravuga ngo u Rwanda rurakenye ntabwo rukwiye gutera inkunga Arsenal ngaho ninjije rwose nawe dutera inkunga turafatanya ni partnership buri wese afite icyo akora ntabwo dutera inkunga ntabwo ari gutera inkunga gutese ubundi twaba turi abasazi gufata inkunga ukayiha Arsenal cyangwa ukayiha Bayern Munich ntacyuvanamo ugomba kuba uri umusazi ntabwo dufite amafaranga yo kujugunya hirya no hino nta n'amafaranga dufite newe usibye nayo kujugunya nta n'andi dufite muri Spain La Liga ari ikipe ndayo mutekereza kuba yakwamamaza visit u Rwanda birahari hari byinshi tugenda tuvugana mu by'ukuri hari abizana yego reka mbe mbyihoreye ibyo ngibyo no kwirwa okay yego ma president wa republika turacyakobeje kugira bitaba hatazagira ubinyishyuza yego kuko umuntu ashobora kwita yibaza akavuga ngo ni Real Madrid ni FC Barcelona biryoshye maka mu bafana bamwe bati ni twebwe aba Barca abandi bati ni twe Real bazajye kubashaka ariko babaze ikibazo se bagira kandi njye mbona bagira amatsinda y'abafana aha ngaba bagomba kuzabwira ikipe zabo baze nabo bajye muri gahunda yego turacyari kumwe rero no mukuru w'igihugu turacyaganira ku mwanya mwiza cyane yaduhaye yadusubiza ibibazo bitandukanye twagiye tumubaza ariko Oswald ntago twakwirengagiza ko hari abantu badukurikiye yabari kuri Radio 10 yabari kuri Royal FM bifuza kuvugana no mukuru w'igihugu kuri RBA Radio RBA Radio Rwanda RC rubavu zazindiza RC zose ukoresha urumva ni no kuri Kate Radio ni benshi pe so ubwo rero nabo twagerageza nibura nabaka gira uwo mugisha wo kuvugana n'umukuru w'igihugu. Yego reka tufate aga break gato cyangwa se akaruhuko gato cyane kugira ngo muziki mu gihe bari gutegura uburyo bakire aya matelefone. Yego. President umuntu ashobora kugira ikibazo kindi cy'amatsiko by'umwihariko akenshi mu banyarwanda babona wenda muri mu ngendo hanze abandi bakongera kubabona mwabasuye mu bice bitandukanye by'igihugu ariko hari benshi bibaza bakavuga ngo umunsi president ari muri office ari mu biro umunsi w'ubumeze gute babimeze gute se harimo bahuze bate byavuga ngo se abasinya impapuro hari impapuro asinya hari ibintu akora ese mu byukuri umunsi wanyu wo mu biro ubumeze gute uba murimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byinshi no kuri ubwo buryo butandukanye hari amadosiye menshi aturuka hirya no hino ngomba ku nyuza amaso ngomba gufatira ibyemezo kuko biba bijyanye n'ibyemezo biri bufatwe cyangwa uko byazamutse kuva hasi mu nzego zibishinzwe hari ibyo barangirizaho bakwiye kuba barangiriza ku nzego zitandukanye hari ibindi bishaka kugira ngo mbanze mbibone mbere y'uko icyemezo gifatwa biterwa n'uburemere bwabyo niba ari ibintu bijyanye na mubano wandi bindi bihugu niba hari ibyemezo bishaka bije y'igihugu iremereye ko hari nk'ibintu bitatu byose bishaka kandi dufite amikoro make guhitamo ikigomba kunyuramo hari ubwo bigomba kubanza bikangeraho nanjye nka
shyiramo ibitekerezo byanjye kugira ngo bigufatwe banakira abantu ari kubakira ku matelefone ari kubakira iyo baje hano ari ku ni ibintu by'urujya n'uruza isaha ku yindi ndetse hari ubwo akazi ko mu office gakomeza no hanze niyo ntaha kansanga mu rugo kugeza igihe amasaha y'ijoro yo kuruhuka ageze akabaribwo ntana nabyo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mbere yuko dusoza ku itariki 7 z'uku kwa kane azaba ari umunsi igihugu gitangira kwibukiraho jenoside yakorewe abatutsi mwagira ubutumwa muha abanyarwanda muri rusange bijyanye bigendeye muri uwo mujyo murakoze muri rusange umwanya tugiye kwibuka inshuro ya 30 ntabwo ari ukwibuka gusa abacu twabuze harimo no kwibuka n'impamvu byabaye ni iyihe byakorwa kugira ngo bitazasubira ni ibihe ariko noneho bigashingira rero ku uruhare rwa buri munyarwanda agomba kumva ko afite nibyo nakwibutsa cyane cyane ntabwo byakorwa na bamwe ntibikorwe n'abandi ni bya buri wese kuko ingaruka zabyo zitugeraho twese inyungu zo kubikemura zitugeraho twese hanyuma rero ibyo twamara kubyumva neza ahasigaye tugakorera amajyambere tugakorera umutekano urambye ibintu bizahoraho bitari ibyo kugeraho rimwe igice kimwe ahandi ukaba udafite icyizere ko bikomeza rwose cya mbere nsaba byo ni buri munyarwanda kwireba muri ishusho y'igihugu dushaka akabonamo umwanya we mu gutanga umusanzu ariko noneho no kugerwaho n'inyungu zigomba kumugeraho nk'umunyagihugu kumva ko ari igihugu cye bituruka no gukorana n'ibindi bihugu bituruka ku bintu byinshi iyo abantu bafite iyo myumvire nk'ibanze ibindi byose biroroha tujye kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi abatuye u Rwanda 70% ari abavutse nyuma yayo ntekereza ko hari ubutumwa bwihariye mwabagezeho abato ni ukumenya ko nabonye mu mibare 30 imyaka 35 kumanura hasi turi 73 n'ibice ku ijana urumva ni hafi 75 ku ijana ni umubare munini ndagira ngo mbibutse ko n'iki gihugu kuvaho cyari cyaragiye hasi kaburembe kazamuka kikagera aho kigeze cyane cyane byashingiye ku bantu bo muri iyo myaka nka bya bindi twavugaga by'amateka twese twagiyemo muri izo ngamba zitandukanye uruhare rwari runini rwari iyo myaka uruhare rw'imyaka rero nk'iyo ntirukuka ruhoraho abo ngabo rubyiruko rwacu iyo myaka bajye bibonamo ibisubizo by'igihugu aho kugira ngo bahinduke ibibazo by'igihugu icyo ni ikintu bakwiye kuzirikana bakacyumva buri munsi amahirwe yarabonetse abenshi bagiye mu mashuri bariga abandi ndetse bari ku mirimo barakora barikorera
ari muri ibyo nabyo badakora cyangwa batabonye amahirwe ni inshingano yacu gushaka uko twabagezaho ayo mahirwe aho bari hose uko bateye kose kugira ngo aho kugera n'umusigara inyuma Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntago twabura kugaruka by'umwihariko ku mubano n'abaturage cyangwa se n'ibihugu duturanye hano mu karere by'umwihariko ariko tugaruke ku kibazo hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ubona inzira yo gusubiza ibintu mu buryo ifata igihe kinini hari ibiganiro byagiye biba yaba ari ibya Nairobi yaba ari ibya Rwanda ariko ubona ko birambiranye handi umuntu ashobora kwibaza kubera iki nta gikorwa kubera iki bya biganiro biba amasigara cyicaro kandi tubyumva buri munsi se bizaguma gutyo kugeza ryari nanye ntabwo mbizi kuko ibyinshi bituruka ahandi ibyinshi niho n'ikibazo kinini kiri nk'ikibazo cya Kongo erega abantu bavuga Eastern Congo ukibwira ngo ni ikindi gihugu no ni Congo ibibazo biri muri Eastern Congo ni ibibazo bikomoka muri Congo y'ubuyobozi bwa Congo ni ubureraho turi hari ubwo u Rwanda barwikoreza umuzigo wa Congo umuzigo wa Kongo ukwiye kuba wikorerwa n'abanyekongo n'abayobozi ba Kongo ntabwo ukwiye kuba wikorerwa n'u Rwanda cyangwa abayobozi b'u Rwanda naho kandi bibaye igihe kinini batwikoreje u Rwanda barwikoreje umuzigo wa Kongo igihe kinini nabyo birarambiranye iyo myaka 30 n'indi nyine ariko kwikoreza umuzigo wa Kongo ni nk'ukoreza kwikoreza umurambo w'impyisi kukahora urahuzi ngo ntabwo nicyo kibazo dufite ibibazo byacu tugomba gukemura bitureba ntabwo twakwikorera umuzigo w'ibindi bihugu ariko biherera muri Kongo muri Kongo rero abantu bose ibintu babijyamo ni ibintu bivanze byinshi bijyamo geopolitics bikajyamo politics z'amahanga nyine bikajyamo gushaka Kongo yarakize ifite ibintu byose abanyaburayi bati ni tutafata Kongo neza ngo tuyihe ibyishaka byose niyo byaba bidashyitse Kongo iratwarwa n'Abashinwa, Kongo iratwarwa n'Abarusiya, Kongo n'ubwo bakemera ikibi cya Kongo no kuyigana no ku umugogoro wayo kuwikoreza abandi ntibanawikorera ubwabo kugira ngo bakomeze bakora ibyo bakora muri Kongo. Ibyo ariko nta n'ufite nabyo ikibazo. Njyewe ujya gukura ibyo akura muri Kongo njyewe birandebaho iki fasa ugende bakura ariko baranshakaho iki kuki kugira ngo uvane ibyo ushaka ko muri Kongo ugomba kunyikoreza ibibazo bya Kongo nanjye ubwo mfite ikibazo ngomba kubabaza ariko ubundi ikibazo kiroroshye Kongo ifite ibibazo byayo by'ubuyobozi bimwe twavugaga ndetse bimwe bavugaga bya guhindura ubuyobozi buri imyaka 5 cyangwa ingahe muri Kongo wenda aho byavuba aha barabikora bavanye imiki kuko nta gihinduka niba demokarasi niba kwa guhindura ubuyobozi buri gihe ari byo rwose isi yose ikwiriye kubaha cyangwa na Kongo ikajyamo ko babikora se ko nta kivamo bo bazize iki noneho nshimye twebwe ko bafitanye ikibazo natwe ngo ari umuyobozi udahinduka
umuyobozi nta kidahinduka ubona u Rwanda ruzagera aho ruhinduke nyine ni ugupanga gusa kugira ngo turebe ko guhinduka kutazaba impamvu ya ibitagenda neza mu Rwanda naho guhinduka byo rwose nta kibazo ariko muri Congo icyo ni ikibazo kimwe icya kabiri abanyekongo bitugize no kuvuga kare abanyarwanda cyangwa cyane cyane abatutsi bo muri Congo erega buriya n'abanyarwanda bandi batari abo batutsi bavugwa batotezwa rimwe na rimwe nabo ntabwo bameze neza nabo bageraho bakaba abanyarwanda bose b'abanyekongo ntibameze neza by'umwihariko abatutsi bo muri Congo ndetse niyo mpamvu nabyo bakwiriye kuba byabibutsa kuba bashaka kubana bakabana hagati yabo ntibashyirwemo amacakubiri nabo ngo biyumve nk'abahututsi n'abahutu iyo batangiye kubyibonamo nabo batyo aba batoteza niho babona icyuho cyo kubamerera nabi kandi bose bombi impande zombi ikibazo cy'uburenganzira rero rw'abanyarwanda b'abanyekongo byo nta n'ubwo bakwiye kuba babisaba ni ibintu bagomba guhabwa no kuba batabihabwa bikavamo izi ntambara tubona niko bimeze n'ubundi se babona ko bizahererahe ntabwo abantu bamwe uzabagira impunzi mu bihugu baturanye na Congo hari abari hano hari abari Uganda kugira ngo hagomba kuba hari n'abari mu Burundi abandi barabica abandi babavana mu byabo kundi bigomba gushakirwa umuti uzabishakira umuti ni Congo ntabwo ari u Rwanda ntabwo ari abandi nta n'ubwo ari na UN nta n'ubwo ari ikindi ni FDLR muze FDLR bakoze amahano hano babisha abantu bari hariya Congo yabahaye intebe yabahaye uburyo noneho ejo bundi yabahaye imbunda amasasi ibaha ibintu byose bagomba gukoresha kubarwanirira ariko intego ari ugutera u Rwanda ibyo nabyo ntabwo ari twe twabikemura ni Congo igomba kubikemura twe twafasha gusa mu buryo bwo kubikemura ariko igisigaye cyacu ni ukwirinda ngo ibyo bitazaza bikatumira nabi bigatera umutekano muke niyo nshingano twebwe dufite nyakubahwa perezida wa repubulika hari aho muvuze abanyarwanda bo muri Congo ngenda byumva abanyarwanda nk'ubwoko abanyekongo b'abanyarwanda ubwo hari abashobora kuvuga bati perezida wa repubulika agomba kuvuga aba nyekongo bavuga ikinyarwanda ndagira ngo wenda bashobora kutabyumva vuba reka tubashimire cyane nyakubahwa perezida wa repubulika kuri uyu mwanya mwaduhaye tukaba twagiranye iki kiganiro ndetse n'abanyarwanda bari badukurikiye tubashimire cyane kuri uyu mwanya naha ngaha tujye gusoreza ikiganiro cyacu turizere ko uyu mugisha tuzongera tukabugira kubakira ni byiza murakoze cyane ubwo n'ubutaha tuzongera tuganire murakoze cyane.